umugaba w'ingabo z'inkotanyi General Major Paul Kagame ntiyahwemaga gukangurira izari ingabo z'u Rwanda kuva ibuzimu zikajya ibuzima. Itangazo ry'ubuyobozi bukuru bw'ingabo za FPR inkotanyi rigenewe abasirikari ba leta, basirikari bajandarume bana b'u Rwanda. Nyuma y'urupfu rwa Perezida Habyarimana wahitanywe n'agatsiko kanze amasezerano ya Arusha, kagashaka uburyo kakomeza gutekesha igihugu cyacu igitugu, ako gatsiko gakoresheje abasirikari bari bashinzwe kurinda Perezida, Interahamwe n'impuzamugambi za MNDCDR hamwe na bamwe muri mwebwe, kautse mu Banyarwanda batavuga rumwe na MNDCDR, kitwaza n'ubwoko karabatsembatsemba. Umuryango wa FPR Inkotanyi wiyemeje guhaguruka ngo uhagarike ubu bwicanyi. Ingabo zacu zifata icyemezo gikomeye twabagejejeho tariki ya 9/4/1994 mu itangazo twanyujije kuri Radio Muhabura. Twabasabye kwitandukanya n'abo bicanyi, tubamenyesha ko uzabangamira ingabo zacu tuzamurwanya kuko azaba yiyemeje gufatanya n'izo nkoramaraso. Niko byagenze kandi urugamba ruracyakomeza. Bavandimwe, umutwe w'abaJP twabamenyesheje ko ugomba guseswa, abagize uruhare bose mu bwicanyi tukabashyikiriza amategeko. Ntibyumvikana na gato ko hakiriho abasirikare bamwe bagishyigikiye abo bicanyi. Ntiturumva impamvu mukomeje gukoreshwa n'agatsiko kishe inzirakarengane ibihumbi n'ibihumbi mukarenga mukita ingabo z'u Rwanda. Ntiturumva na gato impamvu mwemera mugategekwa na bamwe mu ofisiye bakorera agatsiko mwarimu kwiriye ahubwo kurwanya. Ni kuki mwemerera ngirwa leta yasindika ubwabo na kambanda? Inkoramaraso zaturushye muri intambara murazizi, n'abategetsi bamwe babayobora ni bari abiyise leta, ni bamwe mu baprefe n'ababurugumestiri bari ku isonga y'ibitero by'Interahamwe n'impuzamugambi zigiye kumara Abanyarwanda. Twebwe twiyemeje kubarwanya kandi tuzabatsinda. Twongeye kubasaba kwitandukanya n'abo bicanyi hakiri kare. Mumenye ko batangiye kwigira mu buhungiro mu gihe mwebwe mukomeje kumena amaraso yanyu ku maherere. Mugomba gushyigikira ingabo zacu aho ziri hose mu Ruhengeri, Ibyumba, Ikibungo na Kigali. Nimwegere ingabo za FPR mwiga uburyo mwakwifatanya kuko ntacyo mupfa. Tubahamagariye gukora ibishoboka byose mudatinze mukanga gukomeza kurohwa n'agatsiko k'abicanyi, ahubwo tukifatanya kugahiga. Mumenye ko nta musirikare utaturwanya tuzarwanya. Mureke kandi kwiyoberanya no kwivanga mu baturage mwambara imyenda ya gisivili. Nimwigaragaze mudatinya, muzafatwa neza, amabwiriza yatanzwe ku nzego zose z'ukuntu muzakirwa. Ahubwo tuzafatanya gukora umutwe w'ingabo uzabungabunga umutekano w'abaturage, ntihazongere kumeneka amaraso mu gihugu cyacu. Ufite amatwi niyumve, ufite amaso narebe. Ntidushidikanya ko ababona aribo benshi. Murakoze. Kugira ngo igicaniro cy'urugamba rwo kubohoza u Rwanda kitazima, hariho ibyo umunyarwanda agomba kwirinda bikamubera umuziro. Niba tuvuga liberation, niba tuvuga ibohozwa ry'abantu n'igihugu, nta ye banumva buri wese ufite uruhare muri iyo liberation yarakwiye kuba yirinda kuba yakora ibintu bisa n'ibyo bariya bari babangamiye u Rwanda bakora. Umunyarwanda ati urangaye guhera ntuzangaye gutinda. Tariki ya 1/1/1990 nibwo abitangiye igihugu izamarere bambutse umupaka wa Uganda n'u Rwanda, binjiriye ka Gitumba basiga basinyiye kutazahemukira abo basanze no kutazatenguha abo basize inyuma. Mu masaha make ruba rurambikanye. Urupfu rwa General Major Fred Rwigema Gisa wari umugaba w'ingabo z'Inkotanyi, ndetse n'abari bamwungirije Major Peter Bayingana na Chris Bunyenyezi
rwateye icyuho kinini muri gahunda y'inkotanyi. Bahise baha indi sura urugamba bariho, bafata n'ingamba nshya. Nkuko bisanzwe mu ntambara ndende ya rubanda yo kwibohoza, inkotanyi zanyuze mbere na mbere mu cyiciro cyo kugaba uduteranshuma ku bigo by'inzirabwoba, bagamije kuzambura ibikoresho bya gisirikare birimo imbunda n'amasasu, ibiribwa, imiti n'ibindi. Iyo bamaze kubigwiza bizeye n'umubare wabo, bagaba ibitero ku makambi ya gisirikare akomeye, ndetse byaba ngombwa bakahigarurira. Muri icyo cyiciro gikomeye cyane, hagiye habaho ibitero by'ingenzi byatumye intambara yo kubohoza u Rwanda ifata intera igaragara. Kuva inkotanyi zitera kugeza aho zigaruriye agace k'u Rwanda kamwe i Kigali bitaga santimetero, cyari igihe kirekire bihagije kugira ngo Leta y'u Rwanda ibe yakwisubiraho, igakosora ibyatumaga RPF itera. Icyari kibuze ni ubushake n'umutima ukunda igihugu n'abagituye. Iyo bagira umutima wo guhindura no kuvugurura imitegekere y'u Rwanda, bakavanaho ivangura ry'amoko n'uturere, bagacyura impunzi, bagashyiraho ubutegetsi buhuriweho n'abanyarwanda bose, ingabo z'inkotanyi zari gufasha intwaro hasi batarinze kuzisaba kuza zimanitse amaboko. Icyo gihe intambara nta shingiro yari kuba igifite. Aho kugira ngo bahindure amatwara, bakomeje gusinziriza abaturage babumvisha ko barwana n'abaganda, ubundi bati n'inyangarwanda zasubijwe iyo zaturutse. Byaje kujya hagaragara aho hazi y'abasirikare badafite aho babogamiye GOMN bari baje kugenzura ihagariko ry'imirwano. Ni muri icyo gihe kandi abanyamakuru baba abo mu Rwanda cyangwa abo hanze basuraga ku karere, igihugu mu kindi, bagamije gushyira ahagaragara ibyahishuwe. Ndabara ibyari byarahishwe na Leta y'u Rwanda. Byarangaga intambara y'inkotanyi nuko mu bitero byose byagabwaga ku nzirabwoba, abaturage bo muri ako karere baburirwaga kare kugira ngo bigireyo batagwa mu mirwano. Abahungiraga ku ruhande rw'inkotanyi baratuzwaga, bagahabwa inyigisho zijyanye no koroherana hagati y'amoko ndetse n'izijyanye n'impamvu yatumye iyo ntambara yarwanwaga ibaho. Ku rugamba masasu yavugirizaga i Kigali, amashyaka yararirimbaga. Kubona Habyarimana yemera amashyaka menshi byatangaje benshi. Ese byari amaburakindi cyangwa yari umutego ateza abanyarwanda? Icyagaragaye rero
nuko menshi mu mashyaka yiyemeje ngo kutazitesha ibyiza bagejejweho na revolusiyo ya 59. Icyo gihe majyaruguru ashyira iburasirazuba urugamba rwari rushyushye. Akarere Inkotanyi zari zimaze kwigarurira kari kanini bihagije ku buryo bisanzuraga nk'abarutashye koko. Hakorwaga imyitozo y'itsemba bwoko mu Bugesera, Ikibirira no mu karere k'Abagugwe, I Kigali bakayobya uburari ngo n'amoko yasubiranyemo. FPR yabibonyemo ubushotoranyi bukomeye buvanze n'ubugome n'agasuzuguro, maze yiyemeza gusonga imbere. Kanya gato Inkotanyi zari kuri base mu marembo y'umurwa mukuru Kigali. Aho hari mu kwa kabiri 1993. Kuba ingabo za FPR zaremeye gusubira mu birindiro byazo bya mbere, abenshi ntibabyumva. Bavuga ko nta handi byabaye mu mateka y'isi. Nyuma yaho imishyikirano yari yarahagaze yarasubukuwe. Isubukurwa ariko igeze ku ngingo y'isubyo yo gusangira ubutegetsi ku mpande zombi. Icyagaragaye ni uko buri ruhande rwemeza ko abo bari bahanganye aribo bashyiragaho amananiza, ko buri wese yashakaga kwigwizaho imyanya muri guverinoma no mu nteko ishinga amategeko y'inzibacyuho yaguye. Umwe mu bari mu mishyikirano ya Arusha ku ruhande rw'Inkotanyi aratubwira uko byari byifashe. Muri 1992 bazanye icyo bumvaga cyitwa kugabana ubutegetsi. Kugabana ubutegetsi uko babyumvise bo byari kugabana imyanya y'abaministri muri guverinoma. Ugasanga rero byaratangiye MRND igira iti nitwe dufite ubutegetsi turagumanwa kimwe cya kabiri cy'iyo myanya, andi mashyaka nayo atwara igisigaye. Barayagabana ndetse bamwe bashyizeho n'amashyaka kugira ngo bajye muri iryo gabana batoragure. Mu mishyikirano twaberetse ko ubutegetsi atari imyanya y'abaminisitiri gusa. Icyo cyaje kuzana n'ikibazo gikomeye kuko twabereka ko ubutegetsi bw'igihugu kuyobora igihugu atari kuba ministre. Kuyobora igihugu ntabwo ari ukuvuga ngo parti yange ifite ministeri, ariko ahubwo ni ugufata icyemezo cyo gufatanya n'abandi banyarwanda kugira ngo ibibazo byabo bikemuke mu buryo bwinshi. Guhera ku bantu basanzwe, ku bacuruzi, ku bantu b'imiryango yigenga, ku bayobozi batoya, ari abakonseri, abagumestre, guhera mbese ku munyarwanda wese akumva afite uruhare muri ubwo butegetsi no kuyobora igihugu.
ibyo basanze ari igitekerezo kitumvikana twe rero mu byo twahaniraga no kugira ngo bumve ko bakwiye gufungura abanyarwanda bose ijambo n'ibikorwa byatuma bagira uruhare mu kuyobora igihugu byatumye rero nko mu ku rwego rwa Perezida wa Repubulika tugerageza kugira ngo ubushobozi yari afite bwose yikubiyeho bugabanuke abusaranganye n'izindi nzego parlo mayikore abaminisitiri bagira icyo bavuze abacamanza bagira ibyo bakora bisanzuye mbese bye kuba ingufu za perezida wenyine icyo cyatagiteye cyatwariye umwanya ndetse mu byarakaje Habyarimana n'icyo mu kirimo dushaka nuko na guverinoma n'abaminisitiri nubwo yagira ikivuga igomba kugira abayicunga ubwo nuko kugabana ubutegetsi abacamanza bakigenga ariko nabo ntibigire ruharwa bakagira nabo bacunga uko bakora bityo mu nzego zose ibyo ndabona ikindi cyabateye impungenge nibyo kugira ngo abashinzwe umutekano w'igihugu ari ingabo ari abari aba muri za serivisi zindi za maneko n'ibindi byose baba abantu bakorera igihugu badakorera umuntu bagira amategeko bagenga abanya bagira ndetse nabo kumva ko bo bakorera igihugu bakagengwa n'itegeko shingiro nk'abandi banyarwanda batagombye gukorera umuntu twasanze ministeri bamaze kuzigabana ugasanga nka ministeri z'ubukungu zari zifitwe na PSD izindi ziri hagati z'ubutegetsi zifitwe na MDR hanyuma izindi zarasigaranywe na MRND cyane cyane by'amashuri by'igenamigambi izi ngabo izi mitegire igihugu n'ibindi nk'ibyo ngibyo twebwe numvaga icyangombwa atari ukugira ministeri n'iyi ari ukuba duhari muri guverinoma kugira ngo ibitekerezo byacu nabyo byumvikane izo badusigiye rero nizo twafashe uretse ko twavuze ko twagerageje kuvuga yuko MRND itagumana ministeri zishinzwe ubusugire bw'igihugu yonyine igomba kubifatanya n'abandi bafite ibitekerezo tugasanga nk'ikibazo cyo kurinda umutekano w'igihugu tubifite ibitekerezo tubifitemo ubumenyi twagomba kubifatanya nabo tubahitishamo niba bashobora bashaka ministeri y'ingabo cyangwa iyo y'ubutegetsi bw'igihugu bahitemo imwe iyindi bayeduye kuko zirunganirana mu byerekeye gucunga umutekano w'abaturage ngira ngo iyo niyo yonyine twakomeyeho kubera nyine impamvu z'uko tutari kubiharira MRND yonyine kandi natwe tubifitemo ibitekerezo bihamye twaramaze no kwerekana ko tubifitemo ubumenyi ariko izindi zose twafashe izijyanye n'imibereho y'abaturage twafashe baduhaye minisiteri y'urubyiruko dufata minisiteri y'ubuzima n'izindi nk'izo bo batumva zifite icyo zivuze ariko kuri twebwe ari minisiteri zijyanye n'imibereho y'abaturage no kubana no kubashakira icyatuma bamera neza kuruta uko byari bimeze amasezerano ya Arusha yari nta makemwa yari umusingi u Rwanda rwari kubakirwaho nk'urube rwahirikwa n'ubusa ariko se abayashyizeho umukono bose niko bayemeraga kuki byabaye ngombwa ko habaho indorerezi zingana kuriya Minuar Seyo yazanywe n'iki kuki abantu ba FPR bari kwinjira mu nzego z'inzibacyuho yaguye barinze guherekezwa n'ingabo zigera kuri 600 zose igitero cya Gasyata cyagabwe ku bayobozi ba FPR baje Kigali cyari kigamije iki tujya mu masezerano ya Arusha twabonaga ko ari uburyo koko bwatuma ibibazo twabonaga u Rwanda rufite cyane na byinshi cyane nk'uko twabigize amasezerano ko bishobora gukemuka twumvikanye n'abayoboraga igihugu icyo gihe bakaba batanga umwanya ku banyarwanda kugira ngo bisanzure bakemure ibibazo byabo twabitangiye rero twizeye ko ari ikintu cyashobora kutugeza ku mahoro kikanatugeza noneho no ku byo twifuzaga byahinduka mu gihugu ari imitegekere y'igihugu ari kuvanaho ubukandamizi bwa bumwe bwari buhari mbese no kugarura abanyarwanda umwidagaduro wabo ariko mu gihe twagiye kurangiza amasezerano cyane cyane kuva muri 1993
twabonaga yuko MRND na President Habyarimana bagendaga basa naho badohoka kuri ayo masezerano bakadohoka ku bitekerezo birimo ndetse batangira no gutegura n'imigambi bigaragara yo kuzayanga no kugira abanyarwanda nabi. Navuga kuri igihe twagiye kurangiza twari twaramaze no kubwira isi twarabivuze kenshi yuko tubona ko abo tuvugana nabo abo dusezerana nabo bo nta mutima babifitiye. Ntabwo nakubwira ko nanjye numvaga icyo gihe ikizere yuko bazabyemera cyari guturuka ahandi uretse mu byo twasezeranye uretse no umutima nama wabo kuko nabonaga warahindutse. Ibyo ari bikuye muri ayo masezerano twarabyemeraga ngira ngo n'ikimenyimenyi twakomeje kuyakurikiza naho bayangiye bakica abantu bakarwana kuko ibyo twashaka ko byahinduka mu Rwanda n'uburyo byagenda byari bikuye muri ayo masezerano byari bikuyemo twarabyemeraga. Ariko kuba twarasinye twibwira yuko Habyarimana n'Emerende bazayakurikiza ibyo byabaye nk'uko bivuze nko gutanga umugabo byabaye nko kugira ngo dushyireho tuyashyireho nanayanga nagira n'ukundi bizagenda abandi banyarwanda bazashingireho kugira ngo babone uko bazana impinduka mu gihugu cyabo. Ariko mu kwezi kwa munani n'ubwo na gatatu dusinye amasezerano ndibuka hari tariki enye twe dufite ibimenyetso bihagije yuko Habyarimana azashyira mu bikorwa ariko nk'uko navuze kuyemera ibirimo twarabyemeraga ariko kuba bizakunda nk'uko twabigennye tukuza mu gihugu abari hanze n'abandi tukagira umwanya wo kugira ngo dutegure igihugu kugihindura n'amatora n'iki byo twabonaga ko bitagishobotse ariko twakomeje kugerageza dutanga abagabo ku banyarwanda bose bayakurikiye tugatanga abagabo no ku banyamahanga bari badushyigikiye muri ibyo ngibyo ariko twe ku mutima twumvaga twebwe bizagora kugira ngo tuyakurikize nk'uko twabigiriye amasezerano. Usibye ihagarikwa ry'imirwano ubundi ipfundo ry'amasezerano ya Arusha ryari ku ishingwa ry'inzego z'inzibacyuho yaguye zirimo n'ingabo nshya zivanze. Izo nzego nizo zari kugenzura ko izindi ngingo z'ayo masezerano zishyirwa mu bikorwa. Abatarashakaga ko ibintu bihinduka mu Rwanda bananije Arusha. Ibyo bigaterwa n'uko yabamburaga ububasha ikabusaranganya mu Banyarwanda b'ingeri nyinshi ntibabe bakibonye igaburo nk'iryo bamenyereye. Bumvaga na none kandi babangamiwe no kuzategekana n'abo badahuje ubwoko kuko uwo badahuje ubwoko uretse no gutegeka bumvaga adakwiye no kubaho. Kugira ngo intego zabo zigerweho Arusha yagombaga guseswa ku kiguzi icyo ari cyo cyose. Ariko ntibari kubura imirwano kuko amasezerano ya Arusha yayihagarikaga burundu. Kwica abayobozi ba FPR nabyo byari byabananiye mu gitero cyo mu Gasyata. Inzira yari isigaye ni imwe, gutsemba abantu bose bari kujya mu buyobozi bw'inzibacyuho ku ruhande rwa Leta y'u Rwanda. Hakabaho icyuho nyine, bagasaba indi mishyikirano na FPR wenda ikazabageza ku byo bifuza. Urupfu rwa Habyarimana rwabaye intandaro yo gutaha ku mugaragaro umushinga wo gutsemba Abatutsi n'Abahutu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwariho icyo gihe kandi batari bashyigikiye itsembabwoko. Uwo mushinga ukaba waratangiye kera. Aya mahano yatangiye mu masaha make cyane nyuma y'ihanurwa ry'indege y'uwari Perezida w'u Rwanda. Yaravuye i Dar es Salaam mu nama y'abakuru b'ibihugu by'akarere k'ibiyaga bigari. Abafashe ubutegetsi icyo gihe biyise abatabazi bahise batangaza ko mu gihugu habaye umujinya w'abasirikare barindaga Habyarimana ngo kuko babiciye Perezida. Umugaba w'ingabo z'inkotanyi General Major Paul Kagame ntiyahwemaga gukangurira izari ingabo z'u Rwanda kuva ibuzimu zikajya ibuzima. Itangazo ry'ubuyobozi bukuru bw'ingabo za FPR inkotanyi rigenewe abasirikare ba Leta. Basirikari, bajandarume, bana b'u Rwanda. Nyuma y'urupfu rwa Perezida Habyarimana wahitanywe n'agatsiko kanze amasezerano ya Arusha
kagashaka uburyo kakomeza gutekesha igihugu cyacu igitugu ako gatsiko gakoresheje abasirikari bari bashinzwe kurinda perezida interahamwe n'impuzamugambi za MNDCDR hamwe na bamwe muri mwebwe kautse mu banyarwanda batavuga rumwe na MNDCDR kitwaza n'ubwoko karabatsembatsemba umuryango wa FPR Inkotanyi wiyemeje guhaguruka ngo hagare ku bwicanyi ingabo zacu sifata icyemezo gikomeye twabagejejeho tariki ya 9 z'ukwa kane 1994 mu itangazo twanyujije kuri radio Muhabura twabasabye kwitandukanya nabo bicanyi tubamenyesha ko uzabangamira ingabo zacu tuzamurwanya kuko azaba yiyemeje gufatanya n'izo nkora maraso niko byagenze kandi urugamba ruracyakomeza bavandimwe umutwe w'abajepe twabamenyesheje ko ugomba guseswa abagize uruhare bose mu bwicanyi tukabashyikiriza amategeko ntibyumvikana na gato ko hakiriho abasirikare bamwe bagishyikiye abo bicanyi kiturumva impamvu mukomeje gukoreshwa na gatsiko kishi nzira karengane ibihumbi n'ibihumbi mukarenga mukwita ingabo z'u Rwanda kiturumva na gato impamvu mwemera mu gategekwa na bamwe mu ofisiye bakorera gatsiko mwarimo kwiriye ahubwo kurwanya ni ku kimwe mirirangirwa leta yasindi kubgabo na kambanda inkora maraso zaturushye muri intambara murazizi n'abategetsi bamwe babayobora ni bari abise leta ni bamwe mu baprefe n'ababurugumestiri bari kwisonga ibitero by'intera hamwe n'impuza mugambi zigiye kumara abanyarwanda twebwe twiyemeje kubarwanya kandi tuzabatsinda twongeye kubasaba kwitandukanya nabo bicanyi hakiri kare mumenye ko batangiye kwigira mu buhungiro mu gihe mwebwe mukomeje kumena amaraso yanyu ku maherere mugomba gushyigikira ingabo zacu aho ziri hose mu Ruhengeri ibyumba ikibungo na Kigali ni mwegere ingabo za FPR mwiga uburyo mwakwifatanya kuko ntacyo mupfa tubahamagariye gukora ibishoboka byose mudatinze mukanga gukomeza kurohwa n'agatsiko k'abicanyi ahubwo tukifatanya kugahiga mumenye ko nta musirikare utaturwanya tuzarwanya mureke kandi kwiyoberanya no kwivanga mu baturage mwambara imyenda ya gisivili nimwigaragaze mudatinya muzafatwa neza amabwiriza yatanzwe ku nzego zose z'ukuntu muzakirwa ahubwo tuzafatanya gukora umutwe w'ingabo uzabungabunga umutekano w'abaturage ntihazongere kumeneka amaraso mu gihugu cyacu ufite amatwi niyumve ufite amaso narebe ntidushidikanya ko ababona aribo benshi murakoze Operasiyo Turquoise ntiyaciye intege ingabo z'Inkotanyi ntiyanaziteye n'ubwoba ahubwo zarushijeho gukaza umurego maze tariki ya kane Nyakanga Kigali Capital na Butare biba bigeze mu maboko y'Inkotanyi ubwo urwa Gasabo ruba rurabohojwe muri uwo mugoroba impundu zivuga mu barukunda naho umuborogo ucura mu baruhekuye Iyo guverinoma yarije igomba guhangana n'ibibazo byinshi birimo gusana igihugu ndetse no gusana imitima mu mpera z'umwaka w'1994 u Rwanda rwose rwari mu ituze uretse mu karere k'amajyepfo ashyira uburengerazuba karimo zone Turquoise ndetse n'inkambi z'abitaga impunzi aho hose hari indiri y'abahoze mu ngabo za leta yatsinzwe ndetse n'interahamwe bahaturukaga baza guhungabanya umutekano no kwangiza ibikorwa by'amajyambere nyamara leta y'ubumwe ikimara kujyaho yahamagariye abahoze mu ngabo zatsinzwe ariko bitandukanije n'abicanyi kuza bakinjizwa mu ngabo nshya bagafatanya n'abandi gusana igihugu ndagira ngo nizeze ingabo ko tuzakomeza kwakira abose bo mu ngabo bashaka kwitandukanya n'abayagize ba nabi ariko ibyo bidashatse kuvuga ko uwagize ibikorwa bibakora ku giti cye
inzira y'ubucamanza kugira ngo itakora imirimo yayo. Ni muri urwo rwego igakoma mu Bugesera hinjiriye ku mugaragaro ingabo zirenze igihumbi zahoze mu za kera. Aho hari tariki 25 z'ukwa mbere 1995. Aho akarere ka Kirwazi gashyiriwemo ubutegetsi bwa Leta y'ubumwe n'inkambi za Kibeho na Ndago zigafungwa, abicanyi bahabaga bahungiye hakurya mu cyahoze ari Zaire. Ikirwa cya Iwawa kiri mu kiyaga cya Kivu cyari nk'ibirindiro byo kugabiraho udutera nshuma, ariko hanini bagakorera ku ijwi hakurya mu cyahoze ari Zaire. Icyo kirwa cya Iwawa kimaze kubohozwa, ubutaka bw'u Rwanda bwose bwagiye mu maboko ya Leta y'ubumwe bw'igihugu. Kubohoza ikirwa cya Iwawa ariko ntibyari bihagije kugira ngo umutekano mu Rwanda uboneke usesuye. Nta mutekano uhamye u Rwanda rwari kugira, kandi rwugarijwe n'ikibazo cy'impunzi zitabarika hirya no hino ku mipaka yarwo. Mu cyahoze ari Zaire no muri Tanzania, aho izo mpunzi zabaga mu nkambi zabaga ziri mu myitozo ya gisirikare yo gutera u Rwanda, babaga bifashijwemo na bya bihugu n'ubundi byabafashije guhekura u Rwanda muri 1994. Abandi bakekwaho kuba baragemuriraga intwaro izo mpunzi ni imwe mu miryango yiyitirira ubugiraneza n'ubutabazi. Imbunda n'amasasu byazaga byitwa ibiribwa cyangwa imiti. Ubwo ingabo za Laurent Kabila zashozaga intambara yo guhirika ubutegetsi bw'igitugu bwa Marshal Mobutu, nibwo benshi mu mpunzi biyemezaga kuva muri Zaire bagasubira mu Rwanda. Abo muri Tanzania n'i Burundi nabo ntibasiganye cyane. Bageze mu gihugu banyuzwaga mu nkambi, ariho bahabwaga ibyangombwa by'ibanze mbere y'uko bajyanwa iwabo ku mirenge. Mbere yo gusubizwa mu buzima busanzwe nk'amashuri n'akazi ka Leta, barabanje babatera icyuhagiro mu gicumbi cyiswe Ingando. Ariko bamwe mu bakurikiye izo ngando ntacyo zabahinduyeho na gato. Nibo bafashe ishyamba n'ubuvumo bajya gutera ibitero ku baturage mu ngo zabo, abandi bagatera mu mashuri, abandi bagatera imodoka bakazitwika. Ibi bikorwa by'ubwicanyi byiganje mu karere k'Amajyaruguru y'u Rwanda mu maperefegitura ya Gisenyi na Ruhengeri. Mu rugamba rwo kubohoza u Rwanda ntawakwirengagiza uruhare rw'umuryango mpuzamahanga. Igihe bamwe bifuzaga ko ibintu byajya imbere, abandi babisunikaga babijyana inyuma. Umuryango mpuzamahanga wabaye uvuga Loni kuri twebwe nta byiza yatugiriye, nta byiza yagiriye RPF, Front Patriotique, ntiyigeze idufasha, ntacyo yadufashijeho. Ndetse n'ibyo twagendaga tugeraho ubwo washangaga kuko yumvikanaga n'igihugu cyari kiriho, ugasanga urwo bashaka kugenda babigarura inyuma babidindiza. No kugeza no mu gihe cya za Jenoside Horoni yarebaga abantu bapfa ikicecekera, ugasanga ubwo gushaka kugira ngo ibone uko yahagarika intambara Front Patriotique yari yagezeho kugira ngo igende ibohoze igice cy'u Rwanda itabara bagendaga bapfa, kugeza na Horoni yahaye Abafaransa uburenganzira bwo gufata igice kimwe kugira ngo babone uko baduhagarika, bakatuma ziriya ngabo zambuka n'intwaro zazo zambutsa n'abantu zibasunika ngo bajye hanze. Abasanga rero umuryango mpuzamahanga kuri twebwe ntacyo wadufashijeho, ahubwo watuzaniye byinshi bibi. Ariko rero iyo tuvuze umuryango mpuzamahanga ntibivuga ko habuzemo abandi bari amacuti, nk'aba nubwo batadufashe hari abadufashe mu bitekerezo, hari abadufashije
muko twifurize neza ari nabadufashije tuviye tuvuze nka nkigiye twari muri za negotiation oyiwa yagifasha yagishaka uko ibintu byagerwaho ndetse n'abantu zabawe bagiye baza bagiye bagenda bakurikiza kuri ino byari kubyaterwaga nuko muri oyiwa hari harimo ibihugu byinshi byagendaga byumva byakurikiza kuri ariko harimo nibindi nabyo byatwangaga bifashe nka Zaire gafata bya bihugu byose byagiyebaga na Faransa basanga bigenda bitwanga bitugira nabi basanga nabo muri wewe ntacyo twabonagamo kubera izo mpamvu ariko nibyari havuzemo ibihugu byumva kuri ariko ndi bwo muri oyiwa icyo gihe badusabye impapuro zo kugira ngo tujye tubone ko tujye hanze badusaba basaba Uganda na Tanzania ko baduha impapuro biremera kubizajya biduha impapuro zo kugira ngo tubone ko dusohoka tujye kuganira n'abandi hanze ba Tanzania yo yabigiraga kuko ariyo yari yadufashaga muri iyo mishyikirano nabyo turayishimira kuko yadufashaga muri iyo mishyikirano kubonera u Rwanda umutekano ubumbatiwe ku buryo buhagije n'igipimo ngirakamaro cy'uko rugenda rubohozwa koko nyamara inzira yo kurubohoza ntiragira mu nzu hari ibibazo byavutse byiyongereye ku byo u Rwanda rwari rufite mbere y'intambara yo kurubohoza hari impfubyi n'abapfakazi ndetse n'abandi bantu bakeneye gufashwa hari impunzi za kera zatashye ariko zikaba zitagira aho zirara hari n'izavuba zikeneye gusubizwa mu byazo hejuru y'ibi byose ariko hari ibihumbi n'ibihumbi bahekuye u Rwanda bakibereye u Rwanda umutwaro utoroshye abamaze gucirwa urubanza n'ibihano bigashyirwa mu bikorwa n'igitonyanga mu nyanja ibigomba gusenwa na byo biracyari byinshi muri gahunda yari igamije kubohoza u Rwanda ibimaze gushyirwa mu bikorwa muri iyi myaka ishize si bike kandi ni mu nzego zose z'ubuzima bw'igihugu bibazo bireba by'umutungo wa leta no kurwanya ibintu byose bibubangamiye leta iracyafite gahunda yo gushyiraho systems kugira ngo ibyo bintu bigende neza ashaka gusobanura yuko muri reform zose zakozwe muri iki gihe ikintu cya mbere dushyize imbere ni ukugira ngo izo systems zibuze ibintu bihungabanya umutungo wa leta kuko effectivement umutungo wacu ni muke ugomba gukorwa ku buryo bufasha abaturage kugira ngo hari uburyo bune bwo kurwanya ibintu bihungabanya umutungo wa leta hariho preventive systems ibintu bibuza ibyo bintu kubaho hakaba ibyo wakwita monitoring systems kugira ngo igihe cyose ubureba uko ibintu bigenda hanyuma hakabaho na penal systems ni ukuvuga ibintu bihana babikora hanyuma kongezaho nizo wakwita education abantu ubwabo bacunga umutungo wa leta n'abaturage ubwabo kugira ngo bamenye gucunga kureba ku mutungo wabo kugira ngo hariho ibintu nka bine byajyaga bizana cyane cyane ibyo bibazo mu Rwanda ikibazo cya mbere cyari imikorere mibi ya departement za douane na impo yaba nta muturage w'u Rwanda nta mucuruzi w'u Rwanda utazi ibibazo byabaga muri izo departement uko ari byiri ahandi hagiraga ibibazo ni ahantu ha marché public ukuntu amasoko ya leta atangwa ikintu cya gatatu cyari ukuntu budget yakoraga reform ishyitse imaze gukorwa kandi kugira ngo izafashe igihugu ni ugushyiraho icyo kigo kigenga kiraba imisoro n'amahoro uzwi icyo kigo gifite autonomy gifite board yacyo harimo abantu ba leta harimo abantu ba private sector bose kugira ngo izo departements zigere neza kandi kugira ngo uko tubibona muri iyi minsi birasa nk'ibigenda neza cyane
aracyari ibibazo bito na bito ari kugira ngo bizagenda bikemuka. Muri ibintu bya marché public. Marché public. Ngira ngo uziko itegeko rimunzira gushyirwaho rihindura imikorere ya Office de Marché Public. Cyangwa cy'abandi bita tender board. Kugira ngo amasoko ya leta atangwe neza ku mugaragaro. Ubundi buryo ugomba kwibaza nuko muri ibintu bya mutungo wa leta hari ikibazo cya bije ubwayo kunikoreshwa. Kuko bwo ibibazo byari muri iki gihugu kuva muri 1994 nta bije yabaga en tant que tel. Hallo bije temporaire ou dufite bije y'itegeko ndetse na parlement ni ukuvuga ko ukuntu umutungo ukoreshwa biraboneka. Icyo dushaka ni ukongeza gukora za reform muri iyo bije kugira ngo priorite ziboneke, aho amafaranga agiye aboneke kandi areba priorite z'igihugu nk'uko zimeze. Parloma imaze gucisha mu itegeko rebana na n'icyitwa Auditor General. Auditor General kera mu Rwanda habaga icyo bitaga Inspection Générale des Finances. Ari kugira ngo harimo ibibazo bibangamiye cyane imikorere iyo tuma twahisemo guhindura itegeko rya Auditor General ubigiye gutangira kugira ngo izabashe gukora izo control. Uziko kandi ko kuva muri 1995 ibintu bindi byazana corruption nka control de change, licence à l'importation, ibintu byose leta biguyeho. Kugira ngo abanyarwanda bari bakwiye kumenya yuko niba hari leta koko irwanya ibyo bintu by'umutungo wa leta kugira ngo ugende neza n'iyi leta. Ku myaka 80 mbere ya genocide percentage 55% ku ijana y'abaturage b'u Rwanda bose bari hasi y'ubukene, bari mu bukene. Kubera ikibazo cya genocide, iyo percentage yagiye hejuru, harimo imfubyi, harimo abatishoboye, etc. Ni ukuvuga ko ikibazo cy'ubukene kuva kera mu Rwanda cyari structural. Gitereye ku buhinzi butameze neza, ku polisi za leta z'icyo gihe byari bitameze neza. Ni ukuvuga ko tugomba gutangira kure kugira ngo iyo economic growth izamuke. Iki kigomba kumvikana. Ikibazo cya kabiri, kubera yuko ubu ngubu ubuhinzi bw'u Rwanda, fata nk'ubuhinzi bw'u Rwanda, abantu 90% by'abanyarwanda ni abahinzi. Ubwo buhinzi ni ubuhinzi budateza imbere abaturage mu bintu bya productivity, kuko rero abahinzi aribo majority ya population. Ni ukuvuga yuko kugira ngo tuzamure ubukungu bw'igihugu tugomba kuzamura productivity y'ubuhinzi. Nubwo growth muri industry yagiye hejuru, growth muri services yagiye hejuru, igihe productivity mu buhinzi itazamutse ubukene buguma aho ngaho. Icyo tumira muri iki gihe tugifite ibibazo bya iyo twita social indicators, infant mortality, iby'amashuri, iby'amavuriro, etc. Ni ukubera iyo distribution ya economic growth. Ariko abanyarwanda bakwiye kumenya ko igihe cya genocide muri 1994 ubukungu bw'u Rwanda bwagabanyutse by half 50%. Ariko ubu iyo activity, economic activity imaze kugera kuri 85% y'aho byari bimeze. Ubu dufite gahunda ya myaka 3 kugira ngo tugire iyo real GDP growth ya 8%, 8% buri mwaka. Ariko ntabwo bihagije kubera iyo level y'ubukene nakubwiye kuva kera. Naho twagira real GDP growth y'8%, ni ukugira ngo wenda bizatujyana imyaka 30 kugira ngo tugira ahantu hari abantu benshi bavuye mu bukene bageje. Ni ukuvuga tugomba kwisoza gahunda mu buhinzi, gahunda mu human resources, kwigisha abantu, gahunda muri social sector, health, education, etc. kugira ngo abanyarwanda bari kumva ko ni akazi katureba twese. Kimwe mu biranga igihugu kiri mu nzira nyakuri yo kwigobotora umunyururu wa gikoloni n'ubutegetsi bw'igitugu ni imitegekere myiza, naho usanga abaturage bafite uruhare rugaragara mu mitegekere y'igihugu cyabo. Nk'uko abaturage baba baragize uruhare runini mu rugamba rwo kubohoza icyo gihugu, birumvikana ko bagombye no kugira ijambo rigaragara
bakanacungana nuko icyo gihugu cyabo kitongera kubaho. Nibyo bita demokarasi. Kugira ngo igicaniro cy'urugamba rwo kubohoza u Rwanda kitazima, hariho ibyo umunyarwanda agomba kwirinda bikamubera umuziro. Niba tuvuga liberation, niba tuvuga ibohozwa ry'abantu n'igihugu, nta ye banumva buri wese ufite uruhare muri iyo liberation yarakwiye kuba yirinda kuba yakora ibintu bisa n'ibyo bariya bari babangamiye u Rwanda bakora. Njye mpora rero n'ibibazo byinshi, abantu bangezaho ibibazo byinshi, abaturage, abantu b'abanyamahanga, iki bigenda. Hari ibyo ureba usuzuma ukabona bimwe ibintu bikorwa n'abanyarwanda bacu b'iki gihe bari bakwiye kuba bafite isomo rinini bize mu bihe byashize, ntaho bitandukaniye na bimwe byakorwaga n'abari bariho igihe liberation yari ngombwa ngo igombe kubaho. Cyane cyane iyo bigiye rero mu nzego z'ubuyobozi, inzego z'ubuyobozi ndavuga inzego izo arizo zose, rwabo rw'aba minisitiri, rwabo rw'aba depite, babo byaba burugumestre, baba abaprefe, baba abantu muri sosiyete muri rusange, baba abarimu mu mashuri, baba bakuru b'amashuri, baba ubuyobozi uburebera ku nzego nyinshi. Hari ibintu usanga bibuze, dukwiye gukomeza kwigisha abantu bacu kandi bakanabyumva, tukabivuga bakabyumva. Ndetse njye numva dukwiye kurenga ikibazo cyo kubivuga muri rusange gusa, tukajya tugera no kuri no kuvuga ikintu tukakivuga mu izina n'umuntu tukamuvuga mu izina. Ndetse yanagira ngo muri uwo muco twari dukwiye kugira mushya ujyanye na liberation n'abanyarwanda gutinyuka umugiriye nabi, umurenganije, umuhohote, agatinyuka kubivuga, nibura kubivuga. Ikibi kintu ngo ubwo ari ministre se noneho ndagirane, none se ko ari prefe nabibwira nde, ubwo ari umusirikare se njye navuga iki? Abantu bakabirenga bikaba umuco, umuco wa resistance, umuco wo kwanga ikintu kibi. Wenda ndasaba byinshi cyane birenze hari ibyo twageraho abantu bose, ariko njye numva ari wo muco dukwiye guharanira, niba liberation ikwiye kugira ikivuze ku Banyarwanda. Hari ibintu byinshi byinshi, hari za ka nyinshi navuga. Hari abantu baza batubwira ko barengana, barenganywa n'abayobozi, barengana n'abantu runaka, izo manza tuzirirwamo, barenganywa ndetse noneho n'abacamanza, n'abaregwa baca imanza pase nabo ugasanga bararegwa n'abantu bati turarengana, nimuturenganura, bakabaye baducirima baca imanza bakuza ubutabera, nibo baciye ibintu. Ibyo bikajya muri za ruswa, bikajya mu mpamvu izo arizo nyinshi. Kugira ngo niba tuvuga kubohora Abanyarwanda, niba tuvuga gukoresha ukuri mu Banyarwanda, niba tuvuga gukoresha ubutabera mu Banyarwanda, aba ari byo dukoresha. Ndumva dukwiye no gukomeza kubivuga, bitari no kubivuga noneho muri rusange tukajya tubana specific, tugatanga n'ibimenyetso aho bishobotse. Si ibyo gusa, umunyarwanda akwiye gushyira imbere umurimo akizera ingufu ze nk'umunyarwanda, akwiye kugira cyangwa kugumana umutima ukunda u Rwanda n'abarutuye. Umunyarwanda yahora ari maso acungana n'uwashaka kongera kumubohera igihugu. Yakwirinda kandi icyatuma abana b'u Rwanda bahitamo guhungira ishyanga. Duharanire twese ko ejo hazaza hazaba nk'igitondo gitatse ubwiza, ubwiza bw'izuba rirasa, rirasira mu rwa Gasabo rutari urwa Gatutsi, ntiri urwa Gahutu cyangwa urwa Gatwa, ahubwo ari urwa Kanyarwanda. Demokrasi nyayo niyo banura, nimangura ngo
Thank you.